intambara rero uyitsinda mbere yuko utangira kuyirwana. Nongere nkwibutse inshuti yanjye, iyo Bibiliya ivuga ngo mube maso ntimudamarare, niki Imana ibivuga? Si uko ikubuza kwishimira amahoro iguhaye. Pawulo yaranditse, yandikira Timoteyo aravuga ngo ubwire abatunzi nabo nibyo koko be gushayisha, be kudamarara, be gutwarwa n'ibyiza. Atariko iki gihe cya corona cyatweretse ko imbere hashobora kuba duhishiye ibindi tutazi. Imbere hashobora kuba duhishiye ibindi tutazi. Ntabwo ari za speculation, oya, ibi ntitwari tubizi. Imbere hashobora kuba hari bikomeye tutazi. Twabonye ku isi nyeganyega. Ndarimwize nakwingize muvandimwe, si igihe cyo kuhorasha, si igihe cyo kuranirwa, si igihe cyo kuyamanuka, ahubwo ni igihe cyo kwiyubaka, ni igihe cyo kongera kuba umuntu mushya muri iki gihe cy'agahenge. Mwaramutse kandi, Yesu ashimwe cyane. Nongeye kubasuhuza mbifuriza n'ikaze muri aya materaniro, amateraniro yacu yo ku cyumweru Imana yaduhaye ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Kandi ndabashimiye, ndongera kandi gushimira Pastor Hortense wampaye uyu mwanya kugira ngo nongere kandi nkorere ubwoko bw'Imana, mbe umugaragu w'ubwoko bw'Imana. Ndabishimira Imana, Imana ibishimirwe. Wakoze Pastor, wakoze kongera kungirira icyizere kugira ngo ngarinirize ubwoko bw'Imana. Imana ibihimbarizwe. Duhaye ikaze n'abandi bose badukurikira binyuze kuri online social media zitandukanye, YouTube channel cyangwa se indi platform yariyo yose wanyuraho ukadukurikira. Imana ibaho umugisha. Reka rero dusenge, dukomeze ijambo ry'Imana twatangiye mu cyumweru gishize tuganira ku ijambo rivuga ngo intsinzi y'intambara turwana, intsinzi y'urugamba turwana iboneka mbere y'uko intambara itangira. Hanyuma uyu munsi turaza gusoza inyigisho yacu. Imana iraduha ubuntu kandi bwo kugira ngo twongere twige dusobanukirwe ikimana dushakaho. Reka dusenge. Uhoraho Mana nyiringabo, uhoraho muremyi w'ijuru n'isi, wicaye hejuru y'abakerubi, uramywa n'abamarayika, abera bahora bakureba mu maso bahimbaza izina ryawe, bavuga guhoraho kwawe, bavuga ubutware bwawe, bavuga ubumana bwawe, bavuga kwera no gukomera kwawe. Icyubahiro cyose n'ikibi cyawe muremyi w'ijuru n'isi, icyubahiro cyose n'ikikugarukira uragikwiriye. Wakureba mu maso yabona nta kindi yavuga, yavuga ngo urakwiriye, ukwiriye gupfukamirwa, ukwiriye ikuzo, ukwiriye ishimwe, ukwiriye kubahwa, ukwiriye kubahirizwa no kuramywa natwe waremye. Icyubahiro ni cyawe, wowe Mana, wowe muremyi, nyirubwiza, nyirubutware, nyirubugiri, nyirubushobozi, ukwiriye ikuzo iteka ryose. Turagushimira ko waduhaye Yesu, ni ikimenyetso cy'urukundo, ni itangiriro n'iherezo ry'urukundo. Waradukunze, iyo tumurebye tubona urukundo, kuko muri we dufite ubugingo buhoraho, kuko muri we dufite kuzazuka, muri we dufite imbabazi, muri we twaremewe kandi tutari dukwiriye kwemerwa. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ubwo utatwimye Yesu, ntacyo uzabura kumuduhana nawe. Niyo mpamvu wadusutseho umwuka wera, niyo mpamvu waduhaye amasezerano, niyo mpamvu uri Data kubwitwa muri we twaremewe isano, muri we twagiranye isano. Turatinyuka tugakora icyo Abisirayeli badashobora kuvuga, icyandi madini adashobora gutinyuka, ni ukuvuga ngo uri Data, uri Data, uri Data. Ni ukorwa n'isoni zo kuvuga ko turi abana bawe. Natwe turatinyutse imbere yawe kuvuga ngo uri umubyeyi, uri Data watubyaye ubwa kabiri muri Kristo Yesu, uri Data kubw'amaraso y'umwana w'Imana, uri Data kubwo gupfa no kuzuka kwa Yesu, uri Data mu rupfu rw'umwana wawe niho twebwe twavukiye. Uri Data, nidutinya kubivuga, uri umubyeyi w'imbabazi, uri umubyeyi w'ibambe, dufitanye isano, uri umubyeyi, uri Papa, uri Data, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Umubyeyi w'imbabazi, umubyeyi w'ibambe, umubyeyi utaduta, wavuze ngo Data na Mama bashobora kutwibagirwa ndetse baduta rwose, ngo ariko wowe
ruzigera utwibagirwa. Yesaya yaravuze ngo umubyeyi yakwibagirwa umwana yibizariye ndetse yamwibagirwa rwose, ngo ariko wowe ruzigera utureka. Uravuga ngo waduciye mu biganza bizawe nk'uca imanzi, uracyaduhetse imvi zizarinda ziburuyenzi ukiduhetse. Izina ryawe ryubahwe, ni wowe Mana nyirikuzo, nyirubushobozi, nyiricyubahiro. Ubwo tugufite turakomeye mu mutima. Ubwo uri Imana yacu dukwiye gushira ubwoba. Ni ukuri waravuze ngo abakurebyeho bose baviriwe n'umucyo, kandi mu maso habo ntihazakorwa n'isoni. Ni wowe tuboneramo imbabazi, ni wowe tuboneramo gukomera, ni wowe tuboneramo imbaraga, ni wowe tuboneramo gusubizwamo intege. Icyubahiro cyose ni cyawe, uri Data. Ku bwa Yesu turanezerewe Mana. Uyu munsi tuguciriye bugufi, twiringiye umwuka wera kugira ngo yongere aduhaze, kugira ngo yongere atwigishe, kugira ngo yongere muri katabona, kugira ngo yongere azane umuco, kugira ngo yongere atubwire ibi ku mutima w'Imana, atwigishe, aduhindurire gusa na Yesu, aduhindurire gusa na Yesu, aduhindurire gusa na Yesu, aduhindurire gusa na Yesu. Kuko nicyo twahamagariwe, kuko nibwo buzima twahamagariwe kubamo. Umwuka wera aduhindurire gusa na Yesu. Mana tuguciriye bugufi kugira ngo twigishe rwose. Kingura imitima yacu ibe nka ya bwa butaka bwiza bubasha kugwamo imvura bukera, n'izina rya Yesu aho uzabukoze, maze ngo bera 30, 50, 60, 100, bityo bityo duhindurirwe gusa nawe. Urakoze Mana, twiteguye kwigishwa nawe. Umwigisha gabare n'umwigishwa, iyi migisha yose izanwa n'ijambo ryawe. Nyemerere ntihagire usigara ameze nk'uko yarari, maze ubuntu wadutekereye muri iri jambo tubwakirize umutima ushima. Icyubahiro kigarukire Imana, naha amahoro, umugisha no gusa na Yesu ibibi byacu, mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Uyu munsi nkuko navuze turasoza icyigisho cyacu twatangiye mu cyumweru cyashize. Turimo tuganira ku ijambo rivuga ngo intambara yacu inesheka mbere yuko iyo ntambara itangira. Intsinzi mu ntambara yose turwana nayo, intambara y'umwuka, iyo intsinzi iboneka mbere yuko iyo ntambara itangira. Ubushize munyemerere nsubire inyuma gato, recapitulation, gufata, gusynthetiza, kugarura gato ibyo twaganiriye. Ni ibisanzwe ku bwenge bw'umuntu bwibagirwa, ni ibisanzwe. Bavuga ko umuntu ashobora gusigarana gusa 25% atibagiwe, ibindi 75% umuntu ashobora kubyibagirwa iyo yabyumvise. Reka rero tusubire inyuma gato, twongere twibukiranye kugira ngo twumve, tudakomerezaho uvuga ati se ibi byatangiye bite. Biranashoboka ko ari nabwo wowe ukiza amateraniro utaruhari ubushize, nibura wongere twumve icyo Imana itwigisha. Twavuze rero ngo intsinzi mu ntambara iboneka mbere y'uko iyo ntambara itangira, imbere y'uko urwo rugamba rutangira. Ubundi wakwibaza ngo kubera iki ntambara, kubera iki ntambara? Ubundi ko turi abasivile twebwe kuki tuvuga intambara? Intambara kubera iki? Nuko Bibiliya itubwira muri Yobu ibice 7 umurongo wa mbere ngo umuntu wese yakiri mu isi abafashe igihe mu ntambara. Umuntu wese uri mu isi utarapfuye abafashe igihe mu ntambara. Timoteyo, Paulo yandikiye Timoteyo urwandiko rwa 2:2 umurongo wa 4 ukagira kwa 4, yaravuze ngo mwebwe ho muri abasirikare ba Kristo, kandi tukwiye kuba abasirikare beza ba Kristo. Niba tubaye abasirikare rero, akavuga ngo nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubuzima, abeho nk'abasivili, abeho uko yishakiye, ngo bakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Paulo akerekana ko ubuzima bwacu bwose ni intambara. Yewe na Yesu ubwe ni ko yatwigishije. Uyu munsi turaza no gusoma icyanditswe ubwe yavuze atugereranya n'abasirikare n'abari muri kamp. Hanyuma twavuze ati se duhangana n'iki? Niba turi mu ntambara duhangana n'iki? Twarebye ko kuva mu itangiriro, kuva mu isezerano rya kera, iryo Imana yagiranye n'Abisiraheli, tujya tubyivuga iteka. Iyo tuvuze isezerano rya kera ntabwo ari ibitabo, ahubwo ni isezerano Imana yagiranye n'Abisiraheli. Iryo sezerano rero nabo ubwabo babaga mu ntambara. Twavuze mu bacamanza ibice 3 uhereye ku murongo wa 1 n'uwa 2 ngo Imana iravuga ngo imaze gukura Abisiraheli mu gihugu cya Egiputa, banyura mu butayu ngo babone intambara, ndetse barwana n'intambara yo kwigarurira igihugu, yo kwigarurira
igihugu mvuga ni igihugu cya Israheli barwana intambara ngo bigarurire igihugu ngo hanyuma abo bakoze umurimo bayobowe na Yosua barapfa bapfira mu butayo bapfira mu gihugu cyabo cy'amasezerano ngo abato babyirutse Imana iravuga ngo ese nabagenza nti ko bari mu mudamararo bari mu munezero nabigenza ne ngo nabo bazige intambara ngo nico cyatumye isigaza amahanga ngo kugira ngo ajyaze abatere ngo nabo bige intambara bamenyerezwe intambara twavuze Dawidi Zaburi ijana na mirongo ine na kane umurongo wa mbere kwa kabiri avuga ngo Uwiteka awi ahimbazwe wigishije amaboko yanjye kurasana n'intoki zanjye kurwana ni isezerano rya kera barwanaga intambara z'umubiri apana intambara z'umwuka bakarwana n'abafilisitiya bakarwana n'amahanga yarabagose barwanye n'abamuwabu barwanye n'amahanga menshi ni nayo mpamvu bakoreshaga ijambo agakiza iyo bavuga agakiza bo sanse igisobanuro cy'agakiza mu isezerano rya kera gitandukanye n'agakiza mu isezerano rishya mu isezerano rya kera babaga bavuga agakiza Imana yabahaye muri izo ntambara z'umubiri muri izo ntambara barwanaga ziri fizike intambara z'umubiri apana charnet intambara z'umubiri fizike hanyuma mu isezerano rishya natwe turi mu ntambara niko Pawulo yabivuze aravuga ngo urwane intambara nziza niko yandikiye Timoteyo ibice bitandatu murongo wa cumi na kabiri ngo umwana wanjye urwane intambara nziza asobanura iyo ntambara iyo ariyo intambara yo kwizera ngo maze usingire ubugingo buhoraho urabufite already ahubwo tera intambwe ubusingire kuko ari guhamagariwe kuko ari bw'Imana yagusezeranije rero urwane iyo ntambara haleluya turwane intambara yo kwizera twasomye ibya nditswe byinshi bidusobanurira icyo gikorwa nge ndiho ndasobanura gusa ngo tugere uyu munsi dusoza inyigisho yacu hanyuma twaravuze ngo se muri iyo ntambara yo kwizera mu isezerano rishya ntiturwana intambara y'umubiri oya turwana intambara yo kwizera iyo ntambara yo kwizera cyangwa se ukayita intambara y'umwuka wahitamo intambara yo kwizera cyangwa intambara y'umwuka twasobanura impamvu yitwa intambara yo kwizera tunavuga n'impamvu ushobora kwita intambara y'umwuka yitwa intambara y'umwuka kuko tudakirana n'abafite inyama n'amaraso kuko abo turwana nabo si abantu si inyama n'amaraso niba ari umuntu ukwanga ntabwo ari we ahubwo ni umwuka w'urwango niba ari umugore utangiye kukubabaza kuguhemukira cyangwa umugabo si we uwo nguwo yarinze aguha kwemera kubana nawe akaramata ni uko yagukundaga ahubwo ibi inyuma ye aho utareba niho intambara iri kubera Imana yacu ishimwe cyane uri mu bukene yewe uri mu ntambara y'ubuzima nta wireba ibyo urebesha amaso twebwe turwana n'ibitagaragara intambara yacu ntabwo ari intambara y'umubiri kubw'ibyo rero yitwa intambara yo kwizera tukayita intambara y'umwuka kuko ibyo dukenana nabyo atari ibintu bigaragarisha amaso ahubwo nk'uko Paul yabivuze mu Befeso ibice bitandatu ku murongo wa cumi na rimwe aravuga ngo twebwe turwa ko tukirana n'abafite inyama n'amaraso ahubwo dukirana n'abatware n'abategeka n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru ntabwo rero turwana n'abafite inyama n'amaraso twavuze dusoza ibyo twavuze ubushize twavuze muri iyo ntambara yo kwizera turwana n'ibiki ni ibiki turwana nabyo abanzi bacu cyangwa abo turwana nabo ni abahe turwana n'iki twavuze ibintu bitandatu turwana n'ibyaha turwana n'isi turwana n'ibishuko turwana n'ibisitaza ubuyobe n'imyigishirize y'ubuyobe tuyobye ngo tuve mu kuri tukarwana n'ibibazo by'ubu buzima tukarwana n'amakuba amakuba nayo turwana nayo ibyo byose turwana nabyo n'ibindi byinshi nagerageje kubihina gusa muri make uyu munsi rero turasoza inyigisho yacu mu by'ukuri dusa none n'abajya mu mutima w'icyigisho cyacu wibuke icyigisho cyacu umutwe w'amagambo uravuga ngo insinzi mu ntambara iboneka mbere y'uko iyo ntambara itangira tumaze kuvuga impamvu y'intambara twavuze ubushize ngo wabishaka utabishaka wakwitwara nk'umusivili wakwitwara nk'aho uri mu mahoro wakwitwara nk'aho bitakureba ibyo ntibibuza y'uko uri mu ntambara kuko umwanzi satani we nakubwira ngo ntagoheka ntatuje Petero ibice bitanu urwandiko rwa mbere umurongo wa karindwi n'uwa munani yaravuze ngo satani ngo ameze nk'intare izerera ngo ishakishe uwo yaconcomera satani nuko ameze ni intare izerera iyo bavuze intare izerera ishaka ikiconcomera idevora ni ukuvuga ngo iyo ntare irashonje kandi intare ni inyamaswa y'ishyamba turabizi ngo ibishaka izerera ishaka uwo yaconcomera Imana yacu ihimbazwe ko na Yesu Kristo
ari imbere yo mu muryango wa Yuda. Haleluya. Yaranesheje, yarazutse. Nawe agenda inyuma y'ubwoko bwe kugira ngo aneshereze, kugira ngo atabare abo ngabo Satani agenda higa kugira ngo baconcomere. Nshuti yanjye, ntacyo uzaba, ariko icyo nkubwira niyo awareness. Gira igitekerezo cyo kumenya ngo ndi mu ntambara, ndimo ndarwana, uru rugo rwanjye ngomba guhagarara nkarurwanira, uyu muryango wanjye ngomba kuwurwanira, uyu muhamagaro wanjye ndawurwanira. Mvuge ngo ikese, uyu muhamagaro wagakiza tugana mu bugingo buhoraho, uyu muhamagaro wo gukorera Imana, uyu muhamagaro akazi kawe, ubuzima bwawe, amagara yawe. Turi mu ntambara, nshuti yanjye. Twagiye tuvuga ibyo turwana nabizo muri ubu buzima, muri ubu buzima twamo bwa buri munsi ni intambara. Ahubwo ambara imitekerereze y'intambara, ambara imitekerereze y'umusirikare mwiza wa Yesu. Haleluya. Ambara imitekerereze yo kuvuga ngo njyewe ndi umusirikare, kandi ndi umusirikare wa Yesu, ngomba kurwana intambara nziza, intambara yo kwizera. Imana yacu ishimwe cyane. Urugamba rero rugomba kunesheka cyangwa runesheka mbere y'uko rutangira. Reka mbaho urugero rw'ibigaragarira umubiri, urugero rw'ibifatika. Unyemere tubaze dusome icyanditswe, cyanditswe bibiri gusa, hanyuma bituyobore, aba ari byo bituyobora mu byo tugiye kwiga. Ruka igice 14 umurongo wa 31. Yenda wasomye paragrafe yose ntacyo bitwaye, ehera ku murongo wa 25. Ariko reka dore ku murongo wa 31. Yesu aravuga ngo cyangwa se hari umwami wajya kurwana n'undi ntabanze kwicara ngo ajye inama yuko yabasha gutabarana n'ingabo ze inzovu imwe, ngo arwane n'umuteye afite ingabo ze inzovu ebyiri. Bitabaye bityo, wa wundi akiri kure cyane atuma intumwa ze akamubaza icyo yamuhongera ngo babone babane amahoro. Nuko rero namwe, umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite byose ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Imana ishimwe cyane. Nongere nsubiremo. Cyangwa se hari umwami wajya kurwana n'undi nabanze kwicara ngo ajye inama yuko yabasha gutabarana n'ingabo ze inzovu imwe, ngo arwane n'umuteye afite ingabo ze inzovu ebyiri. Bitabaye bityo, wa wundi akiri kure cyane atuma intumwa ze akamubaza icyo yamuhongera ngo babane amahoro. Nuko rero namwe, umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite byose ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Amen. Dusoreze mu Befeso. Mu Befeso ibindi byanditswe turabivuga gusa. Abefeso ibice bitandatu, Abefeso ibice bitandatu umurongo wa 11. Icyo cyanditswe twakivuze, ariko reka noneho tugisome. Abefeso ibice bitandatu umurongo wa 11, duhere umurongo wa 10 ntacyo bitwaye. Pawulo yandikaga ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'umwuka. Ibisigaye mukomerere mu mwami wacu no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategekisi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara, mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Imana yacu ishimwe cyane. Yesu, nkuko nabivuze, uyu munsi tugiye kureba ngo se kwambwiye ngo intambara y'umwuka cyangwa urugamba runesheka mbere y'uko rutangira, ibyo hashatse kuvuga ni iki? Gute umuntu anesha intambara, intambara itarabaho? Ndagusobanurira. Reka duhere ku by'isi, ku bintu bigaragara. Nta gihugu na kimwe kidafite intwaro. Ubu ngubu Amerika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, turabizi ko ari igihugu gikomeye, puissance mondiale, cyangwa se Uburusiya cyangwa Ubufaransa, yewe n'u Rwanda. Nta gihugu na kimwe gisiba, gihagarara na rimwe guhora mu bushakashatsi no gukora intwaro zirenzeho. Yewe, kuva muri 1945 ntabwo isi irongera gukoresha bombe atomiki, intwaro, icyo twita intwaro za kirimbuzi. Byabaye rimwe muri 1945. Ariko hari ibihugu birenga 7 uyu munsi ku hirya no hino ku isi bifite intwaro za kirimbuzi, ariko izo ntwaro ntazo bakoresha.
ntazo bakoresha. Ndetse uko isi rushaho gutera imbere, barushaho kuvumbura izindi, bakavuga ngo none intwaro tugezeho za kirimbuzi zikubye izakoreshejwe mu Buyapani, Hiroshima na Nagasaki inshuro 20, inshuro 1000. Ubu twateye imbere mu gukora intwaro za kirimbuzi. Yego, si nibyo byonyine. Ibihugu hagati y'ibihugu n'ibindi bijya bihoza abasirikare babyo mu myitozo, bitanga amafaranga menshi kugira ngo abasirikare babyo babye mu myitozo. Ndetse n'ibihugu bimwe na bimwe bitarakura n'intambara, nk'igihugu cya Tanzania yakoze intambara, narinjye gutanga urugero rutarurwo, ariko hari ibihugu bitararwana intambara ngo usange byakoze intambara zihambaye. Nyamara nubwo bimeze bityo, ntibaratuza na rimwe guhoza abasirikare babo mu myitozo, babahoza mu myitozo, bamwe babajyana no hanze na ndetse bagatanga amafaranga menshi, bakihaye aringa bagakodesha cyangwa bakishyura ibihugu byateye imbere mu bijyanye n'igisirikare ngo bize byigishe abasirikare babyo. Yego, kugira ngo ibyo ngibyo barusheho gukomeza, barusheho kwizera umutekano. Nyamara ibyo byose babikora bari mu mahoro, turi kujyana, babikora mu gihe cy'amahoro, ntabwo babikora mu gihe cy'intambara. Ahubwo baba bavuga ngo ubwo dufite agahenge, ubwo turi mu gihe cy'amahoro, nicyo gihe cyo kwizera intsinzi. Imana yacu ishimwe cyane. Igihe cy'amahoro, igihe cy'umutekano, igihe batari mu ntambara, nicyo gihe bavuga ngo igisirikare cyacu turakizeye, gishobora gukora intambara kigatsinda. Ntabwo mu ntambara ariho abasirikare bizerera intsinzi. No, burya intambara iba yaratsinzwe cyangwa igatsindwa, igatsindika mbere y'uko itangira. Kubera iki? Nicyo Yesu yasobanuraga aravuga ngo nta mwami n'umwe ubaho waba ufite abasirikare 10,000, turi kujyana, noneho ngo akamenya yuko hari undi mwami umurwanya, we ufite abasirikare 20,000. Hanyuma ngo uyu mwami ngo yakumva ko afite abasirikare 20,000 ngo ibyo ntibihagije ngo atsindwe, atoya. Ahubwo ngo ikintu akora muri cya gihe cy'amahoro ngo yicara hasi, yarangiza ngo agahamagara abajyanama, abajyanama birumvikana saba ubukungu, ntabwo ari abajyanama b'iterambere, ni abajyanama mu by'intambara, ni abajyanama mu bya gisirikare, ngo bakicarana nawe bakamubwira ngo nubwo dufite abasirikare bake, mbega bazi kurwanisha amafarashi, ndavuga mu gihe cya kera, ni bangahe, mbega intwaro dufite ni izihe, mbega abakomando dufite ni abahe, special force dufite ni izihe, ngo ibyo ngibyo bakabireba, barangiza bagakora strategy, bakavuga ngo ubirebye umusirikare wacu umwe ararwana n'abasirikare babo babiri kuko badukubye kabiri. Kubw'ibyo rero twicare turebe kandi dutraininge kandi dutunganye, tubwire n'abasirikare bacu yuko bagiye kurwana n'ababarusha ubwinshi cyangwa se babarusha n'intwaro, ariko ntitugomba gutsindwa. Mu yandi magambo, uyu mwami amenya ko urugamba zarutsinda cyangwa zarutsindwa mbere y'uko rutangira, kubera ko ibyo byose bibera mbere y'uko intambara itangira. Aricara akabara agatekereza. Yesu arangije ibyo ngibyo yavugaga abishyira mu buzima bwacu, aravuga ngo namwe niko bimeze, ntawahaguruka ngo avuge ngo agiye kunkurikira, watangiye urugendo rwo kwizera Yesu waramukurikiye, uvuge ngo n'umwami wanjye n'umukiza wanjye, ngo utarabanje kwambara intekerezo zo kuvuga ngo nihombahomboka ntacyo nisigariye, byose narabimweguriye, ubuzima bwanjye bwose narabumuhaye, hanyuma nawe akabutunganya, niteguye kurwana intambara ye. Imana yacu ishimwe cyane. Nshuti yanjye, abo duhangana nabo ni benshi. Satani yamanuye 1/2 cy'ingabo zitabarika, nako 1/3 cy'ingabo zitabarika mu ijuru. Bibiliya tubwira ngo nuko mu byahishwe 12 niko havuga ngo amanukana n'ingabo 1/3 cy'ingabo zo mu ijuru. Abakora imibare bavuze ngo n'ingabo zitabarika infini, 1/3 cya infini rero c'est infini muri limite, abize imibare mu by'ukuri entier de l'infini c'est infini, 1/3 cy'ibitabarika ntikibarika. Yazanye ingabo nyinshi Satani, uturwanya afite abadayimoni benshi,
ntabwo yabura abo yohereza hariya n'abariya n'abariya kugira ngo aturwanye, ariko ibyo ntabwo bivuze ko itsinze ariye. Oya, ahubwo wowe ukwiye kwicara ukavuga ngo kundwanya akandwanya aturutse mu rugo, akandwanya aturutse muri finance, akandwanya aturutse muri bene data, akandwanya aturutse mu itorero. Nimvuga itorero ndavuga abantu twebwe turigize, ugasanga turahagurukanye tukarwana atari twebwe, satani udukoreyemo agahaguruka akarwana akandwanya akoresheje uwakagombye kumfasha, ajya anyura mu bavandimwe banjye akanyura mu mubiri wanjye nawo agaduteza indwara, akanyura mu twashakanye, akanyura mu bana, akanyura mu makuba, akanyura muri situasiyo y'igihugu nayika yigende neza. Reba korona itumereye nabi, mbega ko ibyo byose ari intambara kutagomba guhagarika amaboko avuga ngo ngewe ndabiretse ndemeye urwaje, ugomba kubigenza ute? Yesu yaravuze rero ukwiye kwicara ukabara urwo rugamba, ukwiye kwicara ukaba ariyo ntambara. Imana ishimwe cyane. Ese umuntu abibara ryari? Ni Imana ijya iduha igihe cy'amahoro, Imana ijya iduha igihe cy'agahenge. Bavandimwe, Ndizera kuza kunyumva, Imana yacu ishimwe cyane, kuko nta gihugu na kimwe nta gihora mu ntambara. Yewe hari intambara zarambye ku isi, hari icyo bise guerre de cent ans, intambara y'imyaka ijana. Abongereza n'abafaransa bararwanye igihe kinini pe, ariko igihe cyagiye intambara igacogora bakamara igihe cy'amahoro, bakongera bakarwana, bakongera bakasubira igihe cy'amahoro, bakongera bakarwana. Ibyo ni ibisanzwe. Nkuko navuze, habaye intambara hagati y'abasilamu n'abakristu, icyo bitaga le guerre croisade, bararwanye imyaka n'imyaka, ariko izo ntambara zarashize igihe cy'amahoro kikaboneka. Rero iyo ntambara mvuze yatwaye imyaka n'imyaka yabaye ngo ibe idahagaze. Oya, habagaho igihe bamwe bagatsinda abandi bagatsindwa, igihe cy'amahoro kikaboneka. Rero igihe cy'amahoro, igihe cya ceasefire, igihe cyo guhagarika intambara, nicyo gihe cyo kongera kwitegura intambara, nicyo gihe cyo gutegura intambara. Imana ishimwe cyane. Nicyo gihe cyo kwambara intwaro no kwitegura no kuba trends, ku buryo uvuga ngo igihe umwanzi azongera kunterera nzaba meze neza, nzaba mpagaze neza, nta kabuza nzanesha. Reka nkubwire, satani ntazihana, niko ateye kuva kuri basogokuruza mu ijuru yateje intambara, baramwirukana mu isi. Abamarayika baravuga ngo yewe wasi wugushije ishyano, kuko satani akumanukiye n'umujinya mwinshi, akumanukiye n'umujinya mwinshi. Indirimbo yahindutse gusa igihe Yesu yavukaga, baravuze ngo noneho mu ijuru ikibazo kibi cy'Imana, ariko mu isi amahoro abo mu yishimira. Nshuti yanjye, Yesu yatuzaniye amahoro, Yesu yatuzaniye igihe cy'ituze ngo atuneshereze umwanzi witwa satani. Uko zaba bimeze kose, nagira mubwire ngo ajye turemera igihe cy'amahoro kugira ngo dutegure intambara, kugira ngo twitegure kurwana n'ibiturwanya muri ya ntambara yo kwizera. Imana yacu ishimwe cyane. Nta gihugu na kimwe cyo mu isi kidamarara kibaho, nta gihe na kimwe mu gihugu batabahamagara bajya mu ntambara. Ndavuga bajya mu gisirikare, nyuma y'imyaka ibiri habaho guhamagara bajya muri kadete bujuje ibisabwa, kandi aho si mu Rwanda gusa, ndavuga ku isi yose nuko bimeze. Abato basimbura bakuru kandi barushaho kubaha imyitozo irenze. Yewe niyo bakubwira ngo ntawe twitegura kurwana nawe, muri diplomasi ibintu bimeze neza, tubanye neza n'ayandi mahanga, ibyo ntabwo bibuza ibihugu gutegura intambara. Kubera iki? Nicyo gihe cyo kunesha, nicyo gihe cyo kwizera ko ibintu bimeze neza. Mu gihe wakoreye amafaranga menshi, ndavuga igihugu cyakuriye amafaranga menshi, ubukungu bwifashe neza, baba bizi ko ari cyo gihe cyo gukomeza igisirikare, nicyo gihe cyo kongera bije ijya mu gisirikare kugira ngo bakomeze umutekano. Ntabwo naje kukwigisha strategie z'intambara y'isi, ahubwo ibi ngibi bitubera icyitegererezo cy'ibyo mu mwuka. Umva rero, nkuko navuze, uko waba ufite abakomando kose, uko waba ufite abasirikare beza bose, uko igihugu cyaba gifite intwaro z'igitangaza, ziriya ntwaro ntabwo zikoreshwa. Njye ndeba hari ibihugu bimwe na bimwe nka Koreya y'Amajyaruguru, yewe na Amerika irabikora, n'ibindi bihugu biteye imbere, Uburusiya cyane cyane mu Bufaransa, hano cyo bita 14 juillet Ubufaransa busohora intwaro zabo, bagahamagara abasirikare batandukanye muri za rejima na za niba mbivuze neza simbizi, bakazana abasirikare babo, bamara kubazana bagakora defile, bakerekana intwaro bafite, bakerekana igisirikare cyabo uburyo giteye imbere. Aba ari imyerekano gusa, ariko ntabwo aba ari intambara. Turi kujyana? Intambara y'umwuka, Pawulo yaravuze ngo iba ku munsi birayita umunsi mubi.
Aha, umva rero. Yavuze ngo nuko mutware intwaro zose z'Imana. Kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kugira ngo murangije byose mubashe gukomera mudatsinzwe ku munsi mubi. Ese ijambo umunsi mubi muri Bibiliya ntabwo ari Pawulo wenyine warikoresheje na Dawidi yararivuze. Zaburi ya 50 ndumva nibeshe uhere ku murongo wa 15 ugasoma iyo zaburi yose. Dawidi na Dawidi yarabivuze, Imana niyo yabyivugiye ngo nange unyambaze nzagukiza ku munsi mubi. Nuko unyambaze ku munsi w'amakuba n'umunsi w'ibyago nange nzagukiza nawe uzanshimisha. Nshuti yanjye, iyi ntambara y'umwuka iyo yageze, iyo igihe cyageze cyo kurwana, Bibiliya icyita umunsi mubi. Hari umunsi mubi ujya ugera ku buzima bw'umukristo. Hari umunsi mubi. Uyu munsi nuwufate nk'umunsi as a single day. Oya, ndavuga umunsi nk'igihe, periode, igihe kanaka. Urugero, Bibiliya ivuga ngo umwaka wo kugira imbabazi uratashye, ntabwo bavugaga umwaka umwe, ni igihe, ni periode. Rero niyo Bibiliya ivuga ngo mashe guhagarara mudatsinzwe ku munsi mubi, Bibiliya ivuga ngo ni igihe kanaka kizaza. Aho umuntu azaba yinjiye mu munsi uvuga ngo ninjiye mu mwijima. Haleluya. Yesu rero nawe yarabivuze rega, aravuga ngo nkwiye gukora umurimo wanyu myakiri ku manywa, ugiye kwira, ni igihe cy'umwijima. Iyo tuvuze igihe kibi rero, Bibiliya ivuga ngo tubashe kuba duhagaze tudatsinzwe. Kubera iki? Kuko mu gihe umunsi mutari waje, Imana yaguhereye ako gahenge, muvandimwe. Imana yaguhereye kudahangayikishwa n'inzu kugira ngo usenge. Imana yaguhaye umugore n'umugabo mubanye neza kugira ngo muri ibyo bihe mubashe guhagarara mwiyubaka. Mutureninga ntabwo muri mu makosi y'umwuka kugira ngo umunsi ibihe bibi byaje uzaba uhagaze neza. Hari ikintu kimbabaza, abakristu ducurika ibintu. Umuntu akakubwira ngo mwene data ngo uri mu bihe bikomeye, ngo senga, ngo uri mu makuba senga, ntibikunda buryo utarabyitoje. Ibi mvuga ni experience vécue, ni ibintu nabonye mu buzima, cyane cyane abadamu nabonye. Reka mvuge ko aribo twagiye tuganira. Iyo yazaga akambwira ubuzima ari kunyuramo bugoye mu rugo buruhanyije, hari ikintu bose bavuze atavuyemo n'umwe. Bamwe narabibabwiraga bakabakareho bansubiza, abandi bakabinyibwirira ntayibabwiye. Barambwiraga ati kandi ibihe ndimo sinshobora gusenga. Ibihe ndimo ndiho ndarwana nabyo, ikintu cya mbere cyananiye ni ugusenga. Naje gutangara. Hari nabo nabwiraga ati se wasenze, akambwira ati senga irorerere, sengera wowe, njyewe simbishoboye. Ah, uzi impamvu? Burya iyo utigeze witoza gusenga mu gihe cy'amahoro, ntubishobora mu gihe cy'amakuba. Iyo wananiwe gusenga no kuramya Imana umerewe neza, ntushobora gusenga mu gihe cy'akaga. Kuko gusenga ni indwara y'umwuka. Gusenga ntabwo ari intwaro y'umubiri, ni intwaro y'umwuka. Ni ukuvuga iki? Ni nawe wakageze mu ntambara, abantu barasana bakakuzanira imbunda ngo nawe barase. Ntuzi uko bayikokinga, ntuzi uko bayikoresha. Iyo ntwaro ntakikumariye, ntacyo yakumarira. Nagira nkubwire nawe ibaze, abo ndi kubwira benshi ni abasivile. Reba intambara iteye, bakakuzanira intwaro ate nawe barase. Barasana batese kutigeze ubyitoza. No gusenga ni intwaro y'umwuka. Ntabwo rero umuntu abyiga ari mu ntambara, umuntu abyitoza ari mu mahoro. Niba ufite ibyo kurya n'ibyo kwambara, ushobora kuryama ukabyuka, muvandimwe. Nagira nkubwire nicyo gihe Imana igutegerejemo kwitoza, nicyo gihe Imana igutegerejemo ibyo biguhereye kugira ngo iminsi mibi myiza uzaba uhagaze neza udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Imana yacu ishimwe cyane, kuko wabishaka utabishaka umunsi mubi uzaba. Umunsi nta n'umwe, bavandimwe, twese turi mu isi idasakaye. Waba usenga cyane, waba udasenga cyane, waba uri umunyamwuka, waba utari umunyamwuka, waba uri umukire, waba uri umukene. Mvuge ngo ikise, yaba uri impunzi cyangwa uri mu gihugu, yaba ukwemewe cyangwa utemewe, n'importe qui, uwo ari we wese, uri umukandida, umunsi umwe, umunsi mubi uzakugeraho. Kubera iki? Umwanzi wacu Satani ameze nk'intare izerera ishakisha uwo yaconshomera. Njye nibuka Yakobo yatubwiye uko turwana intambara. Yakobo yatubwiye intambara zacu uko tuzirwana. Umva uko yavuze. Yaravuze ngo mwegere Imana nayo izabegera, maze murwanye Satani nawe azabahunga. Mbere yo kurwanya Satani habanza kubaho kwegera Imana. Mubanze mwegere Imana nayo ibegere. Tuyegera kugira ngo twige gukoresha intwaro zacu z'umwuka.
Nshuti yanjye, mu gihe cy'amahoro Imana burya ibyinguha byose. Umwanditsi w'Ikirani yaravuze ngo nta kintu na kimwe kikubaho mu buzima ari impanuka. Nicyo wawita ikibi si Imana ikiguteza, ariko izi kugikoresha kugira ngo yubake umuntu wawe w'imbere. Reka nkubwire, niba umerewe neza muri iki gihe, niba ufite akazi, niba udashonje, niba iminsi yarahindutse cyangwa se iminsi yarabaye mibi, ibyo byose nagira ngo umenyeshe ni akaryo ubonye ko kugira ngo wowe wicaginge, ko kugira ngo witoze, kugira ngo imikaya yawe y'umwuka uyi miskere zawe z'umwuka ziba zikomeye, zimeze neza, zibasha guhangana n'umwanzi. Kuko wabishaka utabishaka, umunsi mubi uzaba. Umunsi mubi uzaba. Mbega umunsi mubi nuba bizagenda gute? Simbi kwifuriza. Iyo tubivuze murarakara. Tuba dukeneye ko nicyo kimbabaza abakristo bacu twabagize abana batajya bakura. Oya ngo iyo uvuze ko umuntu apfakaye ngo ubuvuze nabi. None se usiba kwibona iruhande rwawe. Muri iki gihe nitubona dupfusha abakiri bato, abantu batakagombye gupfa, ntabwo ari byo tukwifuriza, ariko gira imitekerereze y'uko bizaba. Ngo abana bawe ntabwo baba imfubyi. Njyewe nakuze ndi imfubyi, ntabwo nta ruhare nabigizemo. Ababyeyi barapfa nyine, ubuzima niko bumeze. Gupfakara turapfakara, gupfusha turapfusha. Umuntu aba afite ibintu umunsi umwe bikitera amababa. Niko Salomo yavuze mu gice 25 mu migani, aravuga ngo ubutunzi ngo bwitera amababa bukaguruka. Ubutunzi bwitera amababa bukaguruka. Uyu munsi ufite business igenda neza, ejo bikanga. Uyu munsi ufite abo wafashije bakakwitura inabi, nawe urabizi. Ubuzima ni uko bumeze. Imana ntigeze iduha na rimwe certitude, ntabwo yigeze iduha assurance y'ubu buzima yuko buzaba bwiza. Oya, ahubwo yaravuze ngo mu makuba, mu bizago nzaba ndi kumwe nawe. Amazi menshi ntazagutembana, umuriro ntuzagutwika, nzarwanana nawe, ndi kumwe nawe ngo nkubashishe. Ya ntare yo mu muryango wa Yuda igumana natwe ngo turwanane nayo, maze kunesha kubukwayo. Ariko ndakwinginza, ambara imitekerereze y'umurwanyi, ambara imitekerereze y'umutsinzi, ambara imitekerereze y'uhamagariwe kurwana kandi kunesha. Intsinzi iri mu ruhande rwawe, intsinzi iri mu ruhande rw'umwami wacu Yesu. Nta kabuza tuzatsinda. Ariko umva uko urugamba rurwanwa, umva uko urugamba runesheka. Nuko cya gihe cy'amahoro urimo, nicyo gihe cyo kwitegura kunesha urugamba. Ntabwo ku munsi mubi aribwo dushaka intwaro, ntabwo ku munsi mubi aribwo twiga gukoresha intwaro, ahubwo tuzigira mbere kugira ngo ku munsi mubi tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Umva neza nshuti yanjye, ndagira ngo umenyeshe ngo niba utaritoje gusoma Bibiliya nimugoroba ugiye kuryama cyangwa se ubyutse, ngo ku munsi witoze kugira gusoma ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana ubikore nk'uko Dawidi yavuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Ntabwo igihe cy'ibyaha turoganana nabyo ari cyo gihe cyo gusoma Bibiliya. Iki ni igitabo byitwa ijambo ry'Imana. Mu gihe umwuka yarihinduye ubuzima, yaribitse mu mutima wawe, maze Satani yagutera, umva iyo turwana. Ntabwo iyo umwanzi akureka uyu mwambi. Abantu barwanaga kera bagakoresha imyambi. Imyambi bayishyiraga mu mugongo hano. Yego, bayishyiraga mu mugongo aho bitaga mu kirimba. Noneho umwanzi yagutera ugafata umuheto ugakuramo umwambi ukamurasa nawe ukamwishyura. Nshuti yanjye, probleme rero ni iyi. Iyo turimo turwana, nagira ngo umenyeshe, dukura imyambi yo kurasa Satani mu mitima yacu. Niba mu mutima ntacyo washizemo, ntacyo uzamurasa. Niba mu mutima ntacyo wabitsemo, ntacyo uzakoresha. Ntabwo igihe cy'intambara ari cyo gihe cyo gushaka intwaro, si cyo gihe cyo gushaka imyambi. Ahubwo ni cyo gihe cyo gukura imyambi mu mutima nawe ukarasa. Rimwe tuhakura gusenga, ubundi tukahakura kwizera, ubundi tukahakura ibyanditswe, tukarasa Satani. Imana ishimwe cyane yatwibutse ibyaha, tukamubwira ibyanditswe biri mu mitima yacu, kuko tuvuga ngo urabizi neza Satani. Yaravuze ngo naho nagwa nzabyuka. Imana yacu ishimwe cyane, yakubwira ko uzapfa
kumubwira muri ibyo ukamubwira ibijyanye n'ibyiringiro Imana yacu ishimwe yakwirutse amakuba yawe ukamubwira ngo rega amakuba yacu atera kwihangana kandi kwihangana gutera kunesha kandi uko kunesha gutera ibyiringiro bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni atari ukwicara gusa tushingiye ku bintu byacu by'imitekerereze na filozofi z'abantu oya ahubwo ambara intwaro z'umwuka Imana yacu ishimwe cyane intambara rero uyitsinda mbere yuko utangira kuyirwana nongere nkwibutse nshuti yanjye iyo bibiri ivuga ngo mube maso nimudamarare niki Imana ibivuga si uko ikubuza kwishimira amahoro iguhaye Paulo yaranditse yandikira Timoteyo aravuga ngo ubwire abatunzi nabo nibyo koko be gushayica be kudamarara be gutwarwa n'ibyiza atariko bibuke ko Imana bahaye ubutunzi ngo babwishimire babunezererwe ntabwo iri bibi kwishimira ibyo Imana guhaye si bibi kujya muri vacances si bibi gutembera si bibi kugura imodoka nziza si bibi kwishimana n'umuryango si bibi rwose ku mugani w'abandi kurya ubuzima ntabwo ari bibi Kwa Imana yanga nuko ubwo buzima burya ukibagirwa ku muntu wawe w'imbere na wakeneye kurya ubuzima umuntu wawe w'imbere rero ese wagiye muri vacances byakubuza gusoma bibiliya ese watemberanye n'umudamu ukajya ku kivu cyangwa nahandi nahandi ushobora kugera byakubuza gusenga iki Imana ikeneye nuko idashaka kuba mu mudamararo umudamararo rero ni utera umuntu gutsindwa urugamba mbere yuko rutangira bavandimwe nabonye ikintu kibabaza muri ubu buzima nta n'ikindi gitera imana kwemera tubabara nta kindi gitera imana gutuma yemera ko ibigeragezo bitugeraho nuko bidukangura nuko ibigeragezo bituma dusa naho turi ahantu tutanezererewe bitubuza kuba mu bushi munavuga ngo ikise muri comfort zone kuba ahantu twuba tumerewe neza bigatuma twuvuga ngo mana yanjye urihe ubwo babuka twuzura ariko reka nkubwire muvandimwe wari ukwiriye kwambara umutima wo kumenya ngo nkwiriye kunesha intambara itaraba nkwiriye kunesha intambara itaraba hari abadamu bahiriwe n'urugo bafite umugabo ukora neza uprovidinga ubakunda benshi usanga baradamaraye birigo bavuga gusa gusa umugabo wanjye apfuye nagirane ariko mana agahora avuga abana hari uwo nzi yakunda kuza mu rusengero buri gihe akavuga ngo abana afite yakererewe buri gihe agahora akererwa excuse kabimwe ngo abana afite ngo ni ikigeragezo pe ngo abana barakubagana yarafite abahungu ngo abahungu nuko utabazi ibyo bigahora ari excuse kandi kuwa mbere akagira ku kazi amasaha nyayo ku rusengero dutangira saa yine ku kazi batangira saa moya saa moya aba yahageze ariko ku rusengero saa yine ntabwo aba yahageze excuse kabimwe abana afite reka nkubwire muvandimwe pasiteri yeje kumubwira ijambo biramubabaza ahita ava muri urwo rusengero arambwira ati nonese tugusengere ibyo bagerageza imana ibikureho undararakara ati ushaka kuvuga ngo abana banjye bapfe mu yandi magambo rero menya ngo iby'imana yaguhaye yaguhaye ngo ubinezererwe ariko byiye gukuraho imitekerereze y'uko uri umurwanyi umurwanyi nyawe arabyuka akavuga ngo saa kumi ndabyuka noza abana cyangwa saa kumi n'imwe ntunganye imirimo saa yine ndabageze mu rusengero kubera iki abana nta handi basiga ni abawe kandi si ibigeragezo ni umugisha kubw'ibyo ntibakwiye kugukura ku mana abandi babonye akazi utuzi twarabatwaye shuguri kandi ibyo urumva ari excuse ntukibona umwanya wo gusenga murananiwe murangowe muri weekend niko kanya ko kuruhuka no gukora ibintu byanjye none Imana yo ikirabaje uzayibuka iminsi mibi yaje kuko umunsi mubi wo uzaza wabishaka utabishaka umunsi mubi uzaza muvandimwe naringiye kukubwira ngo iki nicyo gihe cyo kunesha iki nicyo gihe cyo kurwanuka nesha intambara yawe ineshe ku uyu munsi ni ukuvuga iki uyu munsi ni umunsi wo gusenga uyu munsi ni umunsi wo gusoma bibiliya uyu munsi ni umunsi wo guterana uyu munsi ni umunsi wo kwiherana n'imana uyu munsi ni umunsi wowe ubwawe wo kwiga kuramya imana muri kumwe ese ntabwo mubona ko korona igihe cya korona cyadu mu by'ukuri cyaje kugira ngo cyerekane abo turi bo cyadushize hanze navuga ngo cyaratwexpose twakagombye kwisubiramo confinement yaraje ndibaza ko mu mitwe y'abanyarwanda nta kindi gihe bigeze batekereza ndetse n'abandi hirya no hino ku isi ko hagera igihe bakabuzwa kujya guterana kandi koko ukabireka nawe wumva ari byo ntabwo ari akarengane ntabwo ari uko itorero riri mu ntambara niko bigomba kugenda turi turarwana n'umwanzi
agaragara bamwe baraguye rero benshi barambwiye ati pastor nuko utabizi abantu baraguye nubundi ntabwo bari bahagaze burya kubera iki uwitwa Cambridge ni pastor yarapfuye yaravuze ngo niwe utariga ku umukristo wenyine ntabwo urigera umukristo ubukristo bumenya kuri umukristo uri wenyine hari abandi bambwiye ngo nageze muri Amerika ndagwa ngo nageze Burayi ndagwa ako gakiza nikabaho mbavandi muzi impamvu nuko utari wakageraho ibyaha biri cyangwa se bikugusha biri ibigusha ntibizabura kuba ibigusha ntibizabura kuza kandi Yesu yaravuze ngo ubizana azabona ishyano ariko ukwiye guhagarara neza ugahagarara udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani ambara imitekerereze y'intambara ambara imitekerereze y'umurwanyi ambara imitekerereze y'umutsinzi imitekerereze y'umurwanyi kandi utsinda ahora mu yiteguye kurwana intambara akayinesha reka nkubwire ikintu cyose Imana yaguhaye ndabisubiramo yakiguhaye ngo kigire icyo kimarira umuntu wawe w'imbere mu kumutunganya yaba ikiza yaba nicyo wita ikibi yaba icyo wita umugisha nicyo wita ibibazo ibyo byose Imana ibikoresha kugira ngo umuntu wawe w'imbere arusheho kuba mushya kandi arusheho gusa na Yesu Paulo niwe wabivuze mfashe ijambo ry'Imana risobanura ibyo mvuze yaravuze ngo kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza umurongo wo hasi akabisobanura neza ngo kuko turabo yaremye turemewe imirimo myiza iyi Imana yateguye muri Kristo Yesu agasobanura neza ko twebwe Imana yatuze kugira ngo ibyo bidutege gufatanya na kamere y'Imana twabiremewe kugira ngo dufatanye na kamere y'Imana nshuti yanjye ibintu byose bikubaho wibwira ko Imana ikurwanya wibwira ko ari wowe wagowe wambara imitekerezo yo gutsindwa n'amaganya cyangwa se uvuga ngo Imana izatabara nagira ngo umenyeshe ikintu ibyo byose Imana ikeneye ko ibitunganya ibikoresha kugira ngo intwaro zawe z'umwuka zirusheho gucyazwa intwaro zawe z'umwuka zibe zihagaze zimeze neza udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani Satani agira uburiganya bwinshi Satani agira uburiganya bwinshi muri bya bindi navuze turwana nabyo muri za ntambara z'umwuka turwana nabyo nibagiye wikomeye intambara y'amateka kurwana n'amateka kurwana n'ahacu hashize kurwana n'umutima wa mushinja byaha kurwana no kwibuka burya niba ari ikintu kituvunye mu buzima nangiye intambara igimesha n'ukwibuka hashize Satani ajya agarura ibyashize akagarura ibyaha byawe byashize akagarura ubupfubyi bwashize akagarura ubwoba bukurimo kuko akuze ubwuzuye uvuga ati mbega ubu nzabaho iyo ubonye gakubise uratinya usa naho ufite umuntu wo gutera ubwoba witwa amateka ukubwira ngo aho ni wabona ugiye gusubira hahandi aho ni wabona ugiye kongera kubera nka kwa kundi kuko akuze ukennye ubabaye uhora n'ubwoba bwo gusubirayo ugahora nabwo ugomba kubunesha muvandimwe ese uzabunesha ute kandi udamaraye intambara inesheka mbere y'ukwiza ntabwo uzi nta numwe n'Imana yonyine yihariye kumenya ibizaba ahazaza n'Imana yonyine ihafite n'Imana yonyine ahazaza kuri yo ari amateka sinzi mbivuze neza ku mana future is a past kumana ahazaza na amateka ntacyo hahishe kumana ariko kuri twebwe na saa munani cyangwa saa cyenda saa kumi ntabwo tuzi ibiza kubaho nshuti yanjye uretse kwizera Imana ihafite uretse kwizera Imana izi byose uretse kwizera Imana iyo idafite icyitungo idafitiye amatsiko future yawe cyangwa ibizaba nta kindi wakora bari ugira ibyiringiro muri yo wigira ibyiringiro mu kazi wigira ibyiringiro muri business wigira ibyiringiro by'ibyo umaze kugeraho kuko n'ubundi ntibari uzi ko wabigeraho cyangwa se uzanagera no kubyiza kurenza ibyiringiro bigire muri ya mana yukesha byose mbega wabigira ute ibyiringiro bikomoka mu ijambo ibyiringiro bikomoka mu gusenga ibyiringiro bikomoka mu kubana n'abandi ibyiringiro bikomoka mu guterana nawe mvuga koro n'uburyo twe export n'indoruzi ko tutaterana byaragaragaye nyine ntidushobora gusenga twenyine ntidushobora gusoma bibiliya twenyine ntidushobora kwicara mu muryango ngo dusengane nk'umuryango Imana tuyisanga mu rusengero nyamara buriya yari alarme Imana yadutumyeho yarije kutubwira ngo mbega ubukristo bwawe bumeze gute ongera wigenzura urebe Imana yawe gutabare ntange ntabare nongere subiremo urugamba runesheka mbere yuko rutangira ibihe byose byiza Imana yaguhaye mbega wigeze ubona Imana ikuzamura burya yagiraga ngo ikubwire ngo nunakena uzamenye ko ndi Imana igutunga
Wigeze ubona Imana iguha umugisha ugatanga ati Imana sinarinzi kwa mi promotion sinarinzi ko wangeza aha burya yarakubwiraga ngo n'igihe bizaba byanze uzamenye ko ndi Imana ibasha kubikora Imana yacu ishimwe cyane mbega wigeze kurwara ugera kure urakira Imana yagira ngo ikwereke yuko ari Imana ikiza indwara muri Kristo Yesu twakiza indwara mvuge ngo iki wigeze kubona ugira ibyago uriheba ukabaza ngo se ubuzima buzakomeza gute ariko Imana ukabona irakuzuye iguha ibyiringiro ubashije gukomeza nyuma y'igihe cy'umwijima wagira ngo wige ko Imana ari yo mucyo kandi mu gihe cy'umwijima ibasha kubikora niko byagende cy'Abisirayeli ndasoreza ahangaha Abisirayeli Imana yabavanye mu gihugu cya Egiputa ibavanye mu gihugu cya Egiputa ngo igende bakorera ibitangaza abana hoze numva ikiganiro jo bunda bahanga bashaka guhinyuza yuko ibi byabaye atari ibitangaza ahubwo ari phénomène naturel ngo ni ikirunga cyarutse ngo hanyuma gitera biriya byago kuba mu Egiputa abo nabisi nyine reka tubyemere ariko ngiyewe nemera neza ku bitangaza byabaye ibitangaza byabaye Imana yaciyemo inyanja mu kabiri abiseri barambuka yabahaye manu batigeze babona icyanangaje nuko batagezaho ese manu yo bariye muri mu myaka 40 yo yatewe n'iki ni phénomène naturel iyi babonye ibitangaza hanyuma bibiliya iratubwira ngo bageze aho bari bitegeye igihugu cy'amasezerano ngo bazana inkuru inkuru dusoma mu kubara bice 14 n'ushaka kwere mu bice 11 ariko mu bice 14 niho hari amagambo ngiye kuvuga mu kubara nuko ngo baraza basanga Mose baramubwira ati ubwo tugiye kugana muri kirya gihugu cy'amasezerano turagusabye reka twohereza yabatasi batubanzirize batuzanira inkuru zo muri kirya gihugu ngo barambuka bohereza batasi 12 hajyamo Yosua na Karebu ngo bamaze kwambuka ngo bagarukanye inkuru ngo abatasi 10 ngo begeranya abisiraheli barababwira ati igihugu ni cyiza pe ni cy'amata n'ubuki ngo bari bikoreye iseri rimwe ryazanagwa n'abagabo iseri ry'inzabibu abagabo bazaga baryikoreye baremereye kugira ngo berekane ibizibiti berekane ibimenyetso yuko igihugu ari cyiza ati iki Imana yatubwiye nicyo pe igihugu ni cyiza we atuwaduha ngo tukigeremo barangije ngo bicara hasi bikorera amaboko atari ko ntacyo tuzageramo kubera iki se ntabwo tuzakigeramo kubera iki abagabo barimo ni banini ntabwo twabashobora naba naki ntitwabashobora ngo umbirize ijambo ritangaje ngo twebwe twibonaga tumeze nk'inzige kandi nabo niko batubonaga bavandimwe ibi ntabwo ari byo kubera ko bari abagabo iyo baza kumenya yuko ari abisiraheli iyo ndavuga bene igihugu abanyakanani iyo baza kubabona koko bakamenya ko ari abisiraheli ntabwo baba barakize bari kuba babisha kuvuga ngo batonaga ni ibitekerezo byabo ntabwo bababonye kuko bagiye bihishe ntibagiye ku mugaragaro ngo banaganire nabo babwira atari ko shaka uzi ko muri batowe oya da iyo magambo ntayo bavuganye ahubwo mu mitekerereze yabo bari buzuye ubukene bwo kwizera barisuzuguraga bibonaga ari inzige ariko nkunda Yosua na Karebu barangije baravuga ati reka da ubwo Uwiteka ari mu ruhande rwacu ubwo Uwiteka dufe nakuza amagambo avuga ati nibyo koko niba nini nibyo koko barakomeye ngo ariko bo ntibafite ikibakingira twebwe dufite Uwiteka Imana yacu nitubereye ingabo ubwo Uwiteka ari utujyana ubwo ari utugiye imbere baravuga ngo nimuhaguruke vuba twambuke nimuhaguruke vuba tugende tubatere tuzabamira nk'umutsima twebwe tuzabamira bunguri twebwe tuzabamira barya tuhindura iki gihugu Imana yacu ishimwe cyane aya magambo afata ku mutima w'Imana hanyuma Imana mu bice 11 ibwira Mose iramubwira ati Abisirayeli murananiye mwangerageje ibihe 10 ibi bihe 10 nibyo abahanga bajya bigisha bavuga ibitekerezo 10 byo mu butayu ibitekerezo 10 byo mu butayu ni ukuvuga ngo iki igihe cyose Imana yabakoreraga igitangaza kugira ngo yigishe imitima yabo kuyizera no kumenya ko ari Imana y'inyamaboko bakoraga ikindi kibi gihinyuze cy'Imana yavuze turi kujyana yabahaga manu bakinura yabaha amazi ati turapfuye bagera mu ntambara ati witeka yatuzanye kugwa mu butayu bagera he bagiye bayigerageza nshuti yanjye nagira nkubwira ikintu kimwe ntabwo niba abisiraheli baraguye mu butayu nagira ngo menyeshe ko iki Imana igukorera cyose niba ubona ikwambika ukabonera kugaburira
ukabona ikwishyura inzu, ukabona iguha iterambere, ukabona ifite amagara meza, ukabona urugo rumerewe neza, rimwe na rimwe bikanga ubundi bigakunda. Iragira ngo yigishe umutima wawe kumenya ko imbere naho izakurengera. Nuhura n'ibibazo uzamenye ko Uwiteka ariho, uzamenye ko Uwiteka anesha. Ibyo ntibyabaho rero, reka mubwire ababisiraheli ubundi batsinzwe mbere, kuko imitekerereze yabo yari itaramenya Uwiteka Imana yabo. Ntabwo byari ntacyo Imana ari gukora kindi, kuko niba bariboneye inyanja icikamo, niba barabonye Imana, Imana yo mu ijuru ibaneshereza, ndasubiramo, ibaneshereza, ikabaneshereza abamereki. Abamereki baneshejwe batayagira n'igisirikare rega. Ni ibintu dusoma mu ba inkuru dusoma mu ba mu kuva ibice 18. Banesheje abamereki, babanesha bakiri mu nzira batariyoroganiza. Babanesha gusa ari uko Mose arambuye amaboko. Ibaze nawe ngo urugamba rukanesheka. Mose yibereye ku musozi andambuye amaboko, nta gisirikare bagira ngo bakaneshwa. Yayamanuka yamanura abamereki bakaneshwa. Ibyo Imana byose yabikoze kugira ngo yigishe imitima yabo yuko ariyo Mana ibaneshereza, yuko ariyo Mana itabasiga. Yosuwa yari yarabimenye rero, haleluya. Mu gihe cy'amahoro, mu gihe cy'imigisha, mu gihe cyo kurya amanu, mu gihe cyo kunesha abamereki, mu gihe cyo kunywa amazi bayakuye mu rutare, ibyo byateye Yosuwa na Kalebu kuvuga ngo Uwiteka ubwo ari uri mu ruhande rwacu, ubwo Uwiteka tuneshereza, ubwo Uwiteka ari udutunga, nta kabuza urugamba tuzarunesha. Muvandimwe, nagira ngo ubwire ngo nawe muri icyo gihe cy'amahoro Imana igutegerejemo kwiyubaka, igutegerejemo gusenga, igutegerejemo gusoma Bibiliya, igutegerejemo ko umuntu w'imbere yiyubaka akaba mu muzima ushyitse ushyikiwemo na byose, kugira ngo umunsi mubi ubwo uzaba uje uzabashe kunesha. Ubwo abanaki bazahagarara imbere yawe uzavuge ngo ntibafite ikibakingira, twebwe Uwiteka niwe udukingira. Ubwo abanaki bazabahagaze ba intare Satani ahagaze imbere ameze nk'intare yivuga ushaka kugucocomera, uzibuka ko Yesu ari intare mu muryango wa Yuda, kandi ubwo ari ukurwaniriye, ubwo ari ukuri imbere, ntacyo uzaba. Ntacyo uzaba. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo ubwire ufite akazi wikagira impamvu yo kuneshwa mu muntu w'imbere. Ngo ufite akazi kavunanye waragasengeye, burya byese uriyo kavunana n'inyungu aba ari nyinshi, si igihe cyo kudamarara. Warabyaye wibigira impamvu. Nabonye abadamu benshi, abakobwa benshi, iyo bamaze kurongorwa babasa n'abagiye muri retirement. Wabese kutakiboneka muri korali, narabyaye. Kutakiboneka mu muriro mu murimo, ntabwo uzi ko nashatse. Mu yandi magambo, kontra wari ufitanye n'Imana ni ukugeza igihe cyo kubizahara, cyari igihe cyo gusenga nyabuna. Aba uri kubizahara wari ukwiye kubasengera. Uyu mugabo wikangwa niba ingo zose zijya zihura n'imiyaga n'urwawe ntirukingiye, wari ukwiye kurubera amaso, wari ukwiye kurusengera. Nshuti yanjye, buri cyiciro cyose tugeramo duhura n'ibiduhinyuza n'ibizaha turwana nabyo, wari ukwiye kutarekera, wari ukwiye kutagwa. Rero nicyo ushaka kukubwira gusa ni kimwe, ngo ukuri inzira ku murima ntuzabasha gusenga ibigeragezo bije niba utarasenze mbere. Ngo ukuri inzira ku murima, ntabwo uzabasha kuramya Imana ngo uyihereze icyubahiro utarize kubikora mu gihe cy'amahoro. Urabona bajya bigisha discipline spirituelle, nabisomye mu bitabo birenze kimwe, baravuga ngo iyo wize gukora ikintu iminsi 21 kiba cyatangiye guhinduka ingeso. Iyo ugejeje muri 40 icyo kintu kiragukoresha, ntabwo ugikoresha, usanga kigukoresha. Wananiwe gusenga, itoze, gerageza kubikora usenge udakuzaho iminsi 21. Isaha ntabwo uzirirwa noneho uyireba, izaba iri muri wowe imbere. Aya masaha yo gusengeragamo azajya agera wumvira kubwiye ngo senga. Byakunaniye gusoma Bibiliya, bikora uyu munsi wumva usinzira udasobanukiwe, humura iminsi 21 nishira Bibiliya izajya igera wumvira kuryoheye. 40 ho uzajya ubikora utabitekerejeho, niwitoze. Niyo mpamvu Paul yandikiye Timoteyo soreza ahangaha aravuga ngo mwana wanjye Timoteyo, kwitoza ku by'umubiri bigira umumaro muri bike, ngo ariko kwitoza kubaha Imana, kubaha Imana barakwitoza, gusenga barabyitoza, gusoma ijambo barabyitoza, guterana n'abandi barabyitoza, kujya mu butayu barabyitoza, mvuge ngo iki, gushaka mu maso y'Imana barabyitoza. Yaravuze ngo kubaha Imana, kwitoza kubaha Imana bigira umumaro ngo muri byose, ngo kandi ko gufite isezerano ryo muri ubu buzima ngo ndetse n'irizaza. Imana yacu ishimwe cyane. Kwitoza kubaha Imana bifite isezerano muri ubu buzima ndetse n'irizaza. Haleluya. Muri ubu buzima Imana ntizadusiga,
izabana natwe izatuneshereza tuzabasha guhagara tudatsinzwe ku munsi mubi ariko n'ikindi gihe izaziduha ubugingo buhoraho nagira nkubwire inshuti yanjye iki ni igihe cyawe ni iki gihe cyo kwambara intwaro ni iki gihe cyo kwitoza ni iki gihe uranyumva uri muri Amerika ndabizi byabaye excuse ubuzima bwa hano ni stress uri mu Burayi ubuzima bwa hano ni stress mu Burayi ibintu byose ni stress bihora byiruka nagira nkumenyeshe wiburira imana umwanya wiburira imana umwanya wiburira imana umwanya natwe ikigali twabonye excuse ikigali ni stress ubuzima bwabaye struggle nta gihe bwigeze bworoha nagira nkumenyeshe ukuri kandi yavuze neza ariko areme yaravuze ngo imana hari ikintu yaduhaye twese mu buryo bungana na amasaha twese dufite amasaha 24 ahubwo icyo turushana ni za priorité ni priorité urabizi neza bamwe babyuka saa moya birukanka bajya mu kazi abandi bakabyuka saa 11 abyuka asoma bibiliya warubizi asenga isaha imwe twese dufite amasaha angana ni 24 twese iminsi 7 kuri 7 wivuga ngo ngiye fite akazi kenshi ahubwo priorité priorité reka soreze ku inkuru nasomye nziza y'umugabo witwa igitabo cy'umugabo witwa Fred Quinn yanditse kivuga ngo comment prêcher yarimo yigisha uburyo bwo kubwiriza no gutegura icyigisho art de communication yarimo yigisha Alfred Cohen yaravuze muri icyo gitabo hari paragraph yavuzemo aravuga ngo ese urifuza nawe kuba umunyamwuka hari abantu ujye ureba ukabona ni abanyamwuka ukamviya ugashima ubuzima bwabo ukavuga ngo runaka ni umukiranutsi kwe runaka ni umunyamwuka runaka ibyo avuga azimana njya numva abantu babivuga uriya wararenze umuntu wese ubona ukabona ararenze Alfred Quinn yaravuze ngo we yagereranyaga kuba igihe cye bamubanjirije kuko nawe ntabwo ari muto arashaje yavugaga bitwa ba Knox ba John Knox akavuga bitwaga ba Moody n'abandi bakozi b'Imana babanje twavuga ba Osborne twavuga ba Billy Graham n'abandi yaravuze ngo niba ubabona ukifuza ugatangazwa n'ubuzima bwabo bw'umwuka yaravuze ngo wize ibintu bibiri bakora ukabigira n'umwegera ngo ukagira amerwe yo kumwegera uzambaza ibintu bibiri ngo se usenga ute amasaha yawe yo gusenga amerate ni gute usenga ni na gute usoma bibiliya yaravuze ngo ubyigane nawe wigane kuba nkawe aravuga ngo nguhaye icyizere ngo uzaba nkawe nibura 50% ndasubiramo hari ubuzima bw'umwuka wifuza kugeramo ubona n'umuntu kanaka ukavuga ngo pastor azi ijambo pastor mbona ari umukiranutsi uzamubaze ngo mbese usenga ute mbwira amasaha yawe yo gusenga niba ngombwa musengane unamubona uko asoma bibiliya arasoma ijambo ry'imana etude biblique umwanya mara muri bibiliya mu gusoma ijambo n'umwanya mara mu gusenga ngo ibyo byigane numere nkawe muri ibyo aravuga ngo nibura 50% uzaba nkawe kubera iki 50% nuko nta muntu umera nkundi ahari umuhamagaro wurenze wawe ariko nibura mu buzima bwe bw'umwuka ndaguha kikisha nawe uzamera nkawe kuko imana ntirobanura ku butoni nicyo yavuze Petero ngo menye neza yuko Imana itarobanura ku butoni mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera nshuti yanjye nagira ngo menyeshe ngo nawe irakwemera ntibihuye n'uko avukiye mu cyaro ntabwo ari uko avukiye mu mujyi si uko wize amashuri make si uko utazi icyongereza cyangwa igifaransa nagira ngo menyeshe ngo yahamagaye abaswa n'ubundi ngo ikoze isoni abanyabwenge nawe irakwemera tukamusenge shaka mu maso y'Imana nagira ngo menyeshe uwo mwanya umara urugamba nirugera ndakwinginze burya abasirikare bambikwa amaranka mu rugamba niho bakora icyo bita za exploit individuel aho niho bubakira amateka kuva kera impeta z'ubutwari amaranka bayambika abantu bagiye ku rugamba ndagira ngo umenyeshe ngo nawe itegure itoze urugamba niruza ntabwo ari igihe cyo gutsindwa ni igihe cyo kuzamurwa ni igihe cyo kuzamurwa mu mwuka ni igihe cyo kuzamurwa mu mwuka ni igihe cyo kugira ngo Imana ikugeze ahandi haleluya insinzi y'intambara iboneka mbere y'urugamba iboneka mbere y'intambara reka soreze ku ijambo rikomeye unyemerere n'ushaka uryandike nahumu ibice bitatu umurongo wa 11 mu magambo namenye ngikizwa kuberaho nakuriye iri jambo rirazwi iri jambo rirazwi nahumu ibice bitatu umurongo wa 11 na kane haravuga ngo ivomerere amazi azaba ahagije ngo azagutunge mu gihe cyo kugotwa ivomerere amazi ayo mazi azaba ahagije
kugira ngo azagutunge mu gihe cyo kugotwa. Bakavuga ngo jya mu ibumbu kate urwondo rwawe, wiyubakira ibihome. Ibihome nibyo bitaga za labirente kera, za fortresse, kugira ngo iyo abanzi babateraga nahoze mbisireba bakoraga uburyo ahantu bahungira ku buryo umwanzi yahinjira ntamenye aho asohokera n'aho yinjira, kuko babaga bahubatse mu buryo strategique. Aravuga rero uyu mwanditsi ngo nawe jya mu ibumba mu buryo bw'umwuka ukate, ubaka umutima wawe, umutima wawe ugira igihome aho wowe n'Imana muhungira, aho Satani aza akabura hagukura, kuko wamenye kwiyubaka, wamenye gushaka mu maso y'Imana. Uvuga ngo ndi kumwe n'Imana ndi mu Burayi, ndabizi Imana n'Imana yanjye ndi muri Amerika, n'Imana yanjye imbere y'ibishuko, niyo nguye ndabyuka, niyo nkoze ibyaha ndihana, niyo naniwe saba imbabazi, iyo ngize uncyaha ndemera. Ibyo ni iby'Imana igushakaho, muvandimwe. Irabizi neza mu rugamba turasana Satani, turasana n'ibyaha bimwe biraduhinguranya, ugasanga twaguye tukibonaho ibidakwiriye, ariko haguruka wongere wikunkumure, wongere usome ijambo, ijambo ry'Imana riratweza, wongere wibuke imbabazi zihoraho z'Umukiza. Ntabwo Yesu agucira urubanza, ntabwo ari n'abandi basirikare bo mu isi ntibajya bahwanya abasirikare babakomeye, oya, ahubwo barabafata bakabavura, bakabomora, bakabomora inguma, bakaba bazima. N'umwami wacu nuko atugirira, ntabwo aguciriye urubanza humura. Yesu ntabwo ari kukugaya, arakubwira ngo uhaguruke, ahubwo nongere kukweza ngo utungane, maze uhaguruke urwane intambara nziza yo kwizera. Ndakwingize muvandimwe, mu gihe cy'amahoro ivomerera amazi azagutunga mu gihe cyo kugota, mu gihe iki gihe nyine. Kandi nagira ngo menyeshe ngo birashoboka, nta n'umwe bidashobokeye muri situation urimo yose. Birashoboka ko wasoma Bibiliya, birashoboka ko wasenga, birashoboka ko waramya Imana, birashoboka ko wakwiherera wenyine, birashoboka ko wagira igihe cyawe n'Imana. Imana yacu ishimwe. Iki gihe cya corona cyatweretse ko imbere hashobora kuba duhishiye ibindi tutazi. Imbere hashobora kuba duhishiye ibindi tutazi. Ntabwo ari za speculation, oya, ibi ntitwari tubizi. Imbere hashobora kuba hari ibikomeye tutazi. Twabonye ku isi nyeganyega. Ndarinkwize nakwingize muvandimwe, si igihe cyo kuhorasha, si igihe cyo kuranirwa, si igihe cyo kuyamanuka, ahubwo ni igihe cyo kwiyubaka, ni igihe cyo kongera kuba umuntu mushya muri iki gihe cy'agahenge. Imana yacu ishimwe cyane. Yesu aguha umugisha, Yesu aguha umugisha. Ndasoje, ahari yenda natwe n'umwanya munini, ariko icyo ngusabiye, ongera wambare intwaro z'umwuka muri iki gihe cy'amahoro, kugira ngo ku munsi mubi uzabo ubasha guhagarara udatsinzwe. Imana niyo yavuze ngo nange icyo gihe ngo kuko wamenye kubana nange muri ibyo bihe ngo uzanyambaze ku munsi w'amakuba n'uw'ibyago, kuko uzaba wari ubizi nyine ibyago n'ibiza, uzambaze Uwiteka, uzarebe muri iki gihe ibyago bije. Twibuka bene wacu, duhamagare nde, ninde nshuti yanjye, reka mbwire runaka, reka mpamagare inshuti, reka musabe nguze Mana, ugasanga ariko uwitoje ibyago iyo bije aba yaragize Uwiteka igihome n'ubuhungiro bwe, arapfukama agategereza Imana, arapfukama agahamagara Imana. Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha. Itoze bikuru ubu mu gihe cy'amahoro, nibwo intambara inesheka. Yesu abaho umugisha. Reka dusenge. Uwiteka Imana Nyiringabo, ndagushimiye mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko waduhaye umwanya wo kongera kumvira ijambo. Nanjye ndacyarwana, ndacyabigusaba, ni ukuri muri iki gihe cy'amahoro, mu gihe cyo kugubwa neza, mu gihe cy'agahenge, mu gihe turi twenyine, muri iki gihe situation ziratandukanye, circonstances ziratandukanye, ntabwo turimo tunyura mu bihe bimeze kimwe, ariko ndakwinginze Mana ngo uduhe kongera kuba maso, uduhe kutadamarara, uduhe kongera kuba mu ijambo, uduhe kongera kwiyuzuza ibyiringiro, uduhe kongera kwiyuzuza amahoro, uduhe kongera kuba abantu bazima bashyitse bashyikiwemo na byose. Intwaro zacu z'umwuka zongere kuba nzima, intwaro zacu z'umwuka zongere kuba intwaro tuzifite kandi zityaye, kandi koko natwe tuzi kuzirwanisha, kugira ngo ku munsi mubi tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Byutsa abaguye, garura mu nzira abayobize, hagurutsa abakiryamye, byutsa abasinziriye n'izina rya Yesu, kugira ngo iri jwi rituma ubwoko bwawe Mana utwerereze ikanguro, uduhe ubyutse mu mitima yacu, kugira ngo tubashe kwivomerera amazi ahagije azadutunga mu gihe cyo kugotwa. Twemerere Umwuka Wera atwuzuze, atwubake, kugira ngo duhagarare tudatsinzwe ku buriganya bwa Satani. Uzabukoze Mana. Satani ndabizi neza
ateguye intambara ku buzima bwacu ntazabireka kuva tukivuka nuko bimeze ariko ndasezema nuko abivuze ureke tukwiyegurire ureke tukwiyegurire nitumara kukwiyegurira wese maze twambare intwaro utanga ndabizi urugamba tuzarunesha kuko ari wowe mugaba w'ingabo kuko ntaho twisigarije kuko tukumvira iyo uvuze ngo kimoso tujye bumoso niyo tutaba tubizumva tukavuga ngo mon dieu je te comprends pas mais je te fais confiance ntabwo mbyumva ariko gifite icyizere kukameze batyo niho banesha urugamba ndagushimiye urakoze mana iri jambo ntiridusige gutyo ahubwo rigira icyo rirema mu buzima bwacu bwa buri munsi mu byo twabagaho duhindure twe kudamarara ahubwo tube maso icyoro kibi cyawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen.